Igifu. Yeme jewe mama si umurozi. Ubizi gute? Mama ntabwo ari umurozi. Mama aye wewe mama. Ni ukukubera. Mama umwana w'abanyabyinshi si umurozi, ntazoruha naroga n'umunsi n'umwe. Ariko ni igifu. Ese nyoko. Umunyamurenge. Oya, igifu wiwe ni umurozi. Hari mwitonde gari hariho imirari igira abagore babwira cyane bazavute. N'umugorora. Nyoko ni umugoro. Eh. Ayo. Yeme. Oya. Ndakubeshye, ndakubeshye. Nyina si umugorora. Aha. Ariko uzi ushima Imana kubera ko nyoko atabugize wa. Eh, mama ntabwo ari umurozi. Mana dore Mana. tugiye gusenga. Mana. Dushima Imana. Mana turagushimiye Mana ko ba waremye mama abantu batigeze bamwe baba baba abarozi. ibirata, abandi baba abarozi. Mu izina rya Yesu. Mana. Koma shitani. Asandi ko atabaye umurozi. Dusengere ba bafite ba nyina abarozi mu izina rya Yesu. Baza babyuka mu gitondo bashamburiye ba nyina. Bakaka mu izina rya Yesu. Eh, bashamburiye. Mu izina rya Yesu. Eh, Niba umuhungu uzi nawe umukize areke kuba igifu. Nimba ufite nyoko Minisiteri w'umurozi umenye ko ari igifu. Eh? Eh, nimba umuntu ndiko ndabwira abantu uzi ko afite nyina w'umurozi agenda mu kwita bita musohore mu nzu amwirukane, ugenda umwirukane. Umuntu isi azamenya ugenda nyina ko ari umushake umurozi uwundi. Reka nkubwire. Ni ibiki Nubona biranga? nyoko akagira umutima mubi, takunda aho yashatse, Takunda abashitsi. Uwo ni umurozi nubona. Nubona nyoko. Mama jewe maze kumubona ingenzi nyinshi. Mama ese wiyoroga gute? Ntibavuze ngo nyoko yagasayima abantu ibyo kurya. Mama Si umukarumye. mu bagore ba mbere baza bagabura. Mwari mutuye Ariko he? hari Mwari mutuye. ukuntu atagira. Vuga aho mwari mutuye ndahita amenya ko nyoko yari umurozi. Umunyazuba. Kwa mboga. Ikizingo. Jewe Birarangiye. ndi umunyakizingo. Dore n'uyu mugabo ugiye kundoga. So, ko muramu yarandoze. Yarakuroze nuko kugonga wagipfu. Dore uyu muhungu, uriya muhungu muramuzi.